nongere kubasuhuza bantu banjye mwari mwarambuze ariko igihe mba maze mba ndi kubategura utuntu twiza kandi twinshi niyo mpamvu kuri uyu munsi nabateguriye utuntu dufite ibyiciro bitatu hari ukubereka uburyo ki ushobora kugura umwenda mu isoko cyangwa inkweto nyuma yabwo utiri gukuramo izo wambaye ukigera wakugera ku bice byawe by'umubiri ukabona birahura n'ubundi ukayigira mu ibaga ukayitwara ubaye wayishimye muraza gukurikira iyi videwo kuri ryangaribona numara kuyikurikira muraza kumenya neza ko ugomba gukoresha ubwo buryo navuze haruguru icya mbere hari igihe ubona nk'umuntu w'umugabo afashe ipantaro mu isoko cyangwa se ahagurirwa imyenda imyambaro akigera akoresheje ubu buryo ukavuga ati sura muntu ari mu biki buri abari kwigera umwenda ariko akoresheje izo sirye mu rwango ufashe impembe zipanaro uza gusanga iyo zihuye zihuriye hano inyuma buryo urya mwambaro ubu gukwiriye urugero reka nkwereke uyu ni umwambaro nangu uyu mwambaro nimba nkufashe nkugira gutya utu ahangaha iyo hahuye agahurira inyuma hatakunize mu izosi ibyo ari byose uwo mwambaro uba ugukwiriye mu nda n'ubundi uzagusanga mu izosi guhura ko mu izosi no mu nda biba bingana niba ufite imyenda igukwiriye ukaba ubishidikanyaho wicare ubikore neza kandi ugerageze uhuze uraza gusanga bihura neza icya kabiri nimba icyo ngicyo cyumvikanye urabona kuva hano aha ku kiganza kugera ahangaha iyo urambuye ukuboko gutya muri ubu buryo ukarambikamo urukweto rugukwira uramutse urubonye nko mu isoko aho bagurira imyenda imyambaro uruhuye narwo mu muhanda ushobora kumva urukunze ku isura ukavuga ati marike ndayikunze reka nyigure kugira ngo umenye ko uyigera udakuyemo izo wambaye ni ubuhe buryo ushobora gukoresha ubu buryo ufashe inkweto ukayirambika ahangaha igakwirwamo iyo nimero ibigukwiriye neza urugero runo urukweto nimero yarwo ni nyirambikamo ahangaha urabona iraza ikagonga hano ku kiganza ntabwo isaguka inyuma ku kiganza iraza ikagonga hano ku kiganza igafata nangaha iyo ufashe urukweto n'ubu tuvugana nimba hari urwo wambaye rurambike mu kiganza cyawe gutya mbikoze ku kaboko uraza gusanga neza iyo nimero iyo wambaye ubu tuvugana igukwiriye ukumbi byinshi uyifate uyiterekemo nimba ugomba kuyigera cyangwa se wayishimye nubona igiyemo itari busaguke ngo igere imbere cyangwa ize hano hejuru yiterekemo hano hagati nyuma yo kuyiterekamo hagati iyo nkweto burya ibigukwiriye nushaka kuyishyira mu ibage mwumvikane ibiciro uyishyure byumvikanye icyo ni icyiciro cya mbere icyiciro cya kabiri ni icyiciro cy'inkomoko ubu tureba ugasanga ikintu uburyo gikozemo cyangwa se uburyo cyo gikoramo utazi aho byavuye ushobora gushidikanya nko ku itungo nimba ari itungo nimba ari inyamaswa buriya imbwa hari ukuntu igira gutya yajya nko kwihagarika
ikazamura akaguru k'iburyo. Izamuye akaguru k'iburyo hari ikintu bisobanuye. Nguvuga ngo imbwa ngenzi yayo yegeze ijya ihagarika ku gikuta, mu kwihagarika ku gikuta gutinda kwayo kubera ko izindi zari zitegereje, iragenda irakihagarikaho. Igihagaritse ku gikuta kiza gutota kirayigwira. Kuba cyarayigwiriye, izindi ngenzi zaba zigiye kugira zisanga zigiyagwiriwe n'igikuta, ariko byatewe no gutota kubera inkari. Byatumye n'ubundi n'izindi zigiye kwihagarika n'iyi saha. Uzacunge neza, ziranza zikazamura akaguru k'iburyo. Kiburyo zirakazamura ikabona kwihagarika. Yakazamuye, ntabwo yakwihagarika itakazamuye. Buriya imbwa ntabwo bishoboka, ntabwo bibaho. Uzabikurikirane neza. Utuntu nk'utwo twinshi mba nduvite, nzanyana ntubaha uko dukurikirana. Ntabwo nzajya mbikora mu minota myinshi cyane, ahubwo buri gaparite muzaba mugenda mukurikira ibyako. Ibisaha ndababwira kandi kajyanye n'uburyo ubona inkoko buri igenda yunamye. Sinzi mba mubizi, inkoko igenda yunamye. Utekereze wenda nimba hari niyo uri kubona hafi aho, cyangwa nimba hari iyo ubona igenda yunamye. Mu kunama kw'inkoko ntabwo bivuze kubera ko ari ngufi ngo ni uko iba yaciye bugufi, ahubwo bitewe n'uko umugabo umwe muremure yaje gusekura ku muryango. Mu gusekura ku muryango, kubera ko ari muremure atarawukwiriwemo, ntabwo yatekereje guca bugufi. Inkoko yaramusetse. Nyuma yabwo yarayibwiye, uwo mugabo yarayibwiye ngo unsetse ahamanuka nzaguseka ahazamuka. Niyo mpamvu usanga buri inkoko igenda yunamye kugira ngo itazasekura ku muryango wa mugabo, n'ubundi akazayiseka nk'uko nabyo nawe yabikoze, ikaba iramwishyuye. Buriya yitwararitse, inkoko iba yitwararitse. Ubu rero muri izo videwo zose muzajya muca kuri Ryanga Ribona, wanditsemo Ryanga Ribona, uhita ubona iyo videwo, ukibuka gukora subscribe. Buri cyo rero tukajya turushaho kubona izindi zisumbuyeho. Hamwe hari igihe uzasanga ku muhanda inkoko, amatungo y'ihene ahaziritse. Buriya uciye ku muhanda ukahaca nk'ikinyabiziga, ihene iziritse ihita yishika ikajya ku ruhande kandi iziritse. Ubwoba bifite ntabwo ari ikindi, ahubwo usanga kubera ko hari ikinyabiziga cyagonze ihene cyangwa se itungo ryari riziritse ku muhanda, ingenzi zazo zaraje ziravuga ati reka tujye kwishyuza cya kinyabiziga kigonze mugenzi wacu. Mugenzi wabo akimara kwishyurwa, byabwiye ikinyabiziga ati ngaho muduhereze ideni tuzaba tubishyura, kubera ko n'ubundi musanze dufite inzara. Mu buzima busanzwe musanze duziritse ku muhanda, muduhe ideni tuzabishyura. Mu kubaha ideni, mu gutanga ideni kwa nyiri ikinyabiziga ku matungo, n'ubundi nanisa ntabwo amatungo arishyura rya deni. Niyo mpamvu ikinyabiziga giciyeho zihita zijya munsi y'umugina, haruguru y'umukingo, kugira ngo zikwepe nyiri ikinyabiziga atabyishyuza. Bityo rero komeza urebe video ndi gukomeza gushyiraho, ukore subscribe, muzaba mukomeza mugenda mubona izindi video zisumbuyeho. Murakoze.